Nagusuhuje nanaguha ikaze muri iki gikoni cya Udahogora. Uyu munsi murabona yuko turi mu bintu by'urukundo, muri kubona ko mu gikoni, hano ni mu gikoni turi, twateguye ibiryo bisanzwe ariko binaryoshye, ushobora gutegurira umukunzi wawe kuri uyu munsi w'abakundanye. Aka ngaka mureba mu karahure ni akantu k'agafanta k'agahezo, ariko uramutse ufite umukunzi wawe ushaka kumutegurira ibiryo byiza biryoshye, birumvikana ushobora gushyiramo ka wine, cyangwa se niba utanywa ibintu by'amayoga ukaba wakoresha nyine ikindi icyo ari cyo cyose ufite cyo kunywa, cyangwa se binajyanye n'ubushobozi waba ufite. Hanyuma rero tugiye kurebera hamwe uko ushobora gutegura iri funguro. Urabona ko izi ni ifi za filet twakasemo uduce tune dusa nkaho twenda kungana. Izi ni tungurusumu nazo nagiye nkata n'icyuma. Hanyuma ibi ni ibitunguru, poivron, inyanya nazo twazikase tubanje gukuramo bya bintu by'imbere biba bifite imbuto n'umutobe n'iki, dukata utw'inyuma gusa. Dufite na karoti, dufite fresh cream cyangwa se crème fraîche, tukaba dufite n'amata asanzwe y'inshyushyu, tukagira amashaza. Aya mashaza turaza kuyakoramo purée iri bube iryoshye cyane. Dufite kandi n'ibirayi twakase muri ubu buryo bwa ronde, wirinda gukata binanutse cyane biriya birayi. Hanyuma mu gutangira rero turashyira umunyu ndetse na pepper kuri aya mafi twakasemo uduce tune dusa nkaho twenda kungana, ukabikora ku mpande zombi, ugenda ushyiraho pepper ndetse n'umunyu. Wirinda gukoresha byinshi kubera yuko yaba pepper yaba umunyu byose bibaye byinshi cyane mu biryo usanga bitumye ibiryo byawe bitaryoha. Hanyuma rero tumaze gusigaho neza ibirungo, hari amavuta twa twashyize ku ziko, tugahita dushyiramo bya birayi twakasemo amaronde, amavuta yashyushye neza nyine ugahita ushyiramo ibirayi. Ikindi turi buhite dukurikizaho ni ugutegura ya purée y'amashaza. Uko tugiye kuyitegura rero, turafata amashaza tuyashyire muri ino jug ya blender, tugiye kuyasya. Ubwo ufite wenda passoire cyangwa ikindi kintu waba ufite gisya nicyo wakoresha, cyangwa se ugakoresha na ka kantu gakora amapotage, byose birabikora nta kibazo. Hanyuma rero tugashyiramo n'udutungurusumu dukeya twari twasigaye, ugashyiramo amata, ubundi ukabisya. Iyo bimaze kunoga turabishyira muri ka gasorori twakoresheje, kamwe twari twashyizemo ibirayi. Ngenda nongeramo amata bitewe n'ukuntu nshaka ko byoroha. Turahita dufata rero indi panu dushyireho amavuta makeya, hanyuma ugashyiramo utu poivron wagiye ukatamo uduce dutoya, ukagenda ukaranga gake gakeya. Kandi wirinda guteka ku muriro mwinshi. Nk'ubu ngubu hari hariho umuriro mwinshi, murabona ko mugabanyije kugira ngo nyine bize gushya neza bitarimo bibabuka cyangwa ngo bimere nabi. Mbese umuriro uringaniye akenshi urafasha mu guteka ibiryo biryoshye. Hanyuma tugashyiramo na tungurusumu, ugakomeza ukagaragura. Turanashyiramo kandi black pepper. Pepper ikunda gufasha cyane mu biryo, kumva nyine bifite uburyohe, bifite agahumuro keza, kumva mbese hari ikintu bihinduyeho kinini cyane. Rero ya pepper tumaze kuyishyiramo, turakomeza tugaragure kugeza ubwo tubonye ko izi poivron ndetse n'izi tungurusumu bisa nkaho byabaye imijugwe. Wirinda ko bishya cyane kandi ukirinda ko bikomeza no kuba bibisi, mbese biba birimo hagati na hagati. Tugahita dushyiramo ibiyiko 2 bya ya fresh cream, ugakomeza ukagaragura rero, mbese iryoshya ibiryo. Hanyuma rero tugahita dushyiramo ya purée. Muribuka ko n'ubundi twari twatumye yoroha dushyiramo amata. Rero ushaka yuko nyine iba bitoroshye nk'uku nguku njye nabigenje, ntiwakwiriye gushyiramo amata cyangwa se ugashyiramo duke cyane. Rero ugashyiramo n'umunyu kugira ngo isosi yawe ize kuba, cyangwa se ino purée ize kuba imeze neza. Bya birayi byahiye, urabona ko bimeze nk'amasote, nka kwa kundi umuntu ateka ifiriti bisanzwe. Turabyarura rero. Nitumara kubyarura, icyo duhita dukurikizaho ni ugutunganya bya bintu by'imboga tuba twakoze ku ruhande. Ukoresha butter cyangwa se. Bleu Band. Mbese uramutse ufite butter wayikoresha, ariko ufite na Bleu Band nta kibazo. Iyi ngiyi rero ndi gukoresha ni Bleu Band. Hanyuma ugashyiramo za karoti, ukagenda nyine ugaragura kugeza ubwo ubonye ko zoroshye. Ibintu byose twirinda ko bishya cyane. Iyo ibiryo bihiye ariko bidahiye cyane, nibwo uba wumva biryoshye. Za karoti tumaze kubona yuko zahiye zimeze neza, turahita dushyiramo za puwavuro. Impamvu urabona ko nagiye ngerageza kubikata mu buryo bwenda kumera nk'aho bimeze kimwe, iyo bihiye biri ku isahani ubona bisa neza, iyo witaye ku kubikata neza nyine ku buryo biba bifite forume yenda kumera kimwe. Turashyiramo rero n'ibitunguru, ugakomeza ukagaragura. Bitarashya cyane, ntabwo urindira ko birinda gushya cyane. Za karoti nizo zitinda gushya kandi twamaze kuziha umwanya. Hanyuma rero tugahita dushyiramo bya birayi twabanje gucisha mu mavuta. Wirinda gukomeza kubigaragura kubera ko byakwinomba, ukagenda usimbiza gutya nyine gake gake, byivanga birikora kandi bikamera neza kurusha uko wagenda ukomeza kunyuzamo ikimamiyo. Tugashyiramo na za nyanya, hanyuma twongeremo umunyu mukeya. Turashyiramo kandi na tungurusumu. Ushatse wazisya cyangwa se ukaba wazishyiramo zikase nka kuriya nabigenje, byose nta kibazo. Rero umaze kubona ko byivanze neza, urabona ko birasa neza, tugahita tujya gutunganya aya mafi kuko niyo asigaye kugira ngo repa yacu ibe yuzuye. Ukayashyira ku ipanu washyizeho amavuta makeya aringaniye, hanyuma ukagenda nyine uhindura, ugenda ucunga ku buryo bidafataho munsi cyane. Amafire y'inaha ngaha mbona atandukanye n'ukuntu wabitekereza, uba usanga yoroshye. Sinzi niba ari uko wenda baba barazimajije igihe muri firigo, iba yoroshye cyane, ntabwo ari kimwe nk'uko wafata ifi nzima nini yose ukayibagira ukikuriraho fire ikiri fresh, wenda ari nk'ifi barobye uwo munsi, uba usanga ariyo ishya neza, fire yayo ishya neza kurusha izi ngizi twigurira, ugasanga wenda imaze iminsi runaka bayibitse muri firigo. Hanyuma rero iyo umaze kubona guhindura uruhande rumwe, uhita ushyiramo nk'akayiko ka Bleu Band kugira ngo nyine bidakakara, noneho bikagenda bifata munsi. Ugakomeza kugenda uteka nyine mpaka ano mafi ahiye. Ukomeza ureba hariya mu ruhande baba barayikatiye, hari ukuntu ubona hagisa pink iyo itarashya neza, ariko iyo yahiye neza hose ubona yabaye umweru. Rero byamaze gushya ibiryo byacu, turagenda twarura. Urabona ko tubanjeho ya pire yacu, dushyiraho twa dufire, ndetse duhita dukurikizaho bya birayi twavanze n'imboga zitandukanye. Ibi biryo biba biryoshye kandi murabona ko biri simple kubitunganya. Mbararikiye kuba mwabitegurira abakunzi banyu, ntimuzavuge ngo sinababwiye akantu k'ubwenge. Nako n'uyu munsi ndimo ndabigira nk'aho ari kera, ariko uramutse ufite uburyo ushobora kubitegura, urabona ko biba bimeze neza kandi bisa neza, ukaba wabitegurana n'icyo kunywa cyangwa se n'imbuto cyangwa n'ibindi ushaka. Ndabashimiye cyane, naho ubutaha, bye bye. Yari njyewe Udahogora Vanessa. Peace.